ibintu birakomeye nyamara muri iyi minsi ibintu birakomeye abitwa ngo ni abakozi b'Imana barimo barakora ibidasanzwe ariko ibi bintu bikwiye guhinduka bikwiye guhinduka hari iki Imana ishaka ku muntu irashaka ko atungana mu ngeso ze zose ariko abantu muri iki gihe barimo barashaka kwicira inzira bagatunganya inzira zabo mu buryo bwabo gusa amagambo ishyari ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo ni bimwe mu by'Imana idashaka bikwiye guhinduka umuntu usenga Imana akwiye kumenya ko agomba kubaho mu buryo bwa Gikristo aho kugira ngo abeho nk'abandi bantu bose basanzwe dukwiye gusenga Imana y'ukuri imwe yonyine tukirinda ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyahinduka nk'ikigirwamana mu maso y'Imana wimitse amagambo icyo ni ikigirwamana cyawe wimitse ishyari icyo ni ikigirwamana cyawe wimitse urugomo icyo ni ikigirwamana cyawe wimitse urwango mu mutima wawe icyo ni ikigirwamana cyawe mwaretse ibyo bigirwamana mugasenga Imana y'ukuri yonyine umunyamagambo ugasanga ugira amagambo kuva ku wa mbere kugeza ku ndi wa mbere icyo ni ikigirwamana wimitse ugasanga muri we hahoramwe ubugome ntambabaze ujye ugira nyamara ijambo ritubwira ngo iki riratubwira ngo nujya gutura ituro imbere y'Imana ubanze wikiranure na mugenzi wawe mufitanye ikibazo ariko se ni bangahe bajya mu nzu z'Imana bafitanye ibibazo aha baroko nzaba numva ko Imana nabayo